Hello family and friends, mumeze mute? Tubahaye ikaze kuri Moza Real Talk. Niba ubwa mbere dukurikiye urisanga kandi musanga dukurikirana. Turakwishimiye nanone. Welcome back. Hanyuma rero n'ibisanzwe twatanze story mwaduhaye. Turazibavugira kuko mutifuza kugaragara, ndashaka gushira amasura yanyu, amajwi yanyu, family members banyu kwiyumva nyine ngo muze kuri kamera kuko mutifuza yuko nimuza kuri kamera nyine muri exposed abantu barabamenya n'abandi n'ibindi byinshi. Umuntu ni mugari, ndabyubaha kandi ndabyemera. Impamvu nakoze no content kubera ko nzi ko umuntu ni mugari aragutse, si byiza ko utanga ubuhamya bwawe gukomeretsa abandi benshi bari behind kandi wifuzaga gukira ahubwo ugakomereka. Reka rero twihute, ntabwo ndi butinde. Abifuza kugaragara namwe inbox me tuzabivugeho, ariko abenshi request nyinshi mfite nizatifuza kugaragara. Uyu muntu ngo byagenze bite ni mu mama. Thank you so much for sharing your story with us. Ntago tukabitinga for granted kuko ntago tubisangiza abandi. Mbigira ibanga rikomeye, ariko kandi no kwizera tugatanga kutwizera nubwo tuvuga amazina yawe ukadusangiza inkuru ubuzima bwawe n'ikintu tudashobora gusuzugura at all. Reka rero twihute inkuru no munsi byagenze bite bize bite n'iki kuzanye story. Hanyuma rero uyu munsi ni mama wambwiye, ampamagaye ambwira yuko afite ikibazo. We yakundanye n'umugabo we, babana neza, bafitanye n'abana, ariko haza kubamo akantu ka disconnection we n'umugabo we. Akarigiye babwirana nabi, umugabo we ngo ntamukorere inshingano ze nkuko bikwiye, kumugurira ibintu bikeneye, kumuha amafaranga, donc kumwitaho, kumuha care, kumwitaho, kumukoreshereza imisatsi, inzara, kumwambika neza, bya bindi byose namwe mushaka cyangwa se bumva biri ari ikintu kiri necessaire mu buzima bw'umugore. Ati simbibone, ariko ibyo ntacyo byari bintwaye kuko nanjye nifite akazi nkora. Ati gusa nkumva kuba nsohora amafaranga yanjye niyitaho kandi umugabo ahari, nkumva ntabwo ari kunyitaho, nyine nkumva disconnection kuko ndi kwikorera ngenda niyishyurira. Hagati aho ngaho ati niyo dusohotse muri restaurant gusangira kurya tujya bwo kambwira gushyura. Ati nkata numva kwa kundi nabipanze nambaye nihumuje nasohotse, nkata numva byose bibaye impfausa. Turasohokanye n'umugabo none niyo ugiye kwishyura bill, nyumva nyine akantu ka disconnection. Ati noneho arakomeza araforcinga kuko ntifuzaga gutakaza urugo rwe, yumvaga ashaka ko bikomeza bikagenda neza nk'uko bikwiye. Gusa ntabwo byamuhiriye kubera ko ati natangiye kujya muri gym, namaze kugira ibiro byinshi, wenda namaze kumera nka kuno meze, ndashaka gutakazamo ku biro. Abantu tubyibushye mwese mwe kwiheba, igihe kizagera time ukamwe twese tuzajya muri gym tunanuke cyangwa dufatire gym. N'ababyibushye barakunzwe, n'abananutse barakunzwe, niba bitarabidakunda cyangwa ugerageza don't be discouraged, biracyashoboka. Anyways, ati namaze kwiyongeraho ibiro, numva ntakunze uko ngana, ntangira kujya muri gym, ajya muri gym, noneho aza guhura n'umutrainer wo muri gym, atangira gukoresha ama exercise, amwigisha uburyo byo gukora siporo zo kumarinda, zo kumana amaboko, ibinyenyanza, nawe ibyo ushaka, ibyo wongera, ibyo ugabanya, biterwa nyine n'umubiri w'umuntu n'icyo umuntu ashaka. Uwo mutrainer uko ankoresha siporo akanyatacha, akankora siporo, niko nyine urabyumva mbwira gutya akora iki. None twarangiza ngo aho ngaho agatambwira tugenda arahibye ufate agasupu wongereye recovery garure energy, akamake undangije ntajya kugenda mwiyumvamo buhoro. Buri munsi nkumva kugira ngo nsibe gym nasiba akazi, nkumva kugira ngo nubwo bambwira ngo iki cyabaye, nkumva nyine gym is most important thing for me kubera ko ariyo mbona uyo umuntu nkunda. Ndakomeza biza kugera aho ngaho, aranyimvita muri coffee, ati ndagenda turasangira. Tumaze gusangira ambwira ukuntu nkunda, none nsanga bya bindi ngenda tekerezaga, kumbe nawe he has feelings. Ndavuga ati ubwo mfite feelings kandi nanjye nkaba nzifite, ngara move forward. Ubwo barakomeza nyine bisa nkaho bibaye official nyine nka boyfriend girlfriend, bakomeza bacata bavugana. Eventually byaje kurangira babonanye acitinze umugabo cyangwa se aciye inyuma umugabo we. Ati ndangije kubikora ngaruka mu rugo ndi guilty, ati numva ibintu byose nabyaga gasemana urugo ndarwinjira ndarucaye, numva nyine mbaye guilty cyane. Atari ko umugabo wanjye sinigeze mbimubwira, umuntu bizi ni wa mukoci.
nkakomeza nkabimuhisha ariko nkabona nyine arimo ndetse numva nyine disconnection ibaye nini kuruta uko yanganaga kugira ngo igabanuke ahubwo yabaye nini. None ntangiye kujya nita ku mugabo wanjye mwigereza anjye wumva ashaka kumwegera kubera ikosa nakoze. Ati umugabo agenda nawe agenda agaruka atangira kunyitaho amakeya ati bimeze neza gusa ndamureba nkabona ntatuje ntameze neza. Simbizi niba yaraketse cyangwa se niba ari ka disconnection kakirimo cyangwa niba ku mutima wanjye uzi ibyabaye atako ndamureba nkabona nyine harimo utuntu tutameze neza. None rero ndashaka ko mungira inama inkuru ngufi cyane. Uyu munsi wa none mpamagara umugabo wanjye ambwira ngo I cheated on you. Muhamagare mubwire ko namucitinze. Ati natekereza ko nzamuhamagara ngo namucitinze ngo ntazabishobora. Muhamagare se mwese message muganize se dutuje mu nzu mubwire ati naguciye inyuma cyangwa mbihambe mu nda mbyihorere. Atari ku mutima wanjye buza amahoro. Nibaza ko cyane nakoze ubwa rimwe nabikoze ariko nabuze amahoro. Numva namusaba imbabazi nkamubwiza ukuri. Ariko nkatekereza reda kumubwiza ukuri I can end up my family bigatabirangira burundu akambwira ati okay nta trust nkigufitiye warabikoze ndewe I'm out mbivuyemo ndagiye. Cyangwa se akavuga ati okay nubwo wabikoze ni accident kubugize umutima wo kubimbwira reka bishire tukabana nho neza azukuri. Atari ko ngenda remerera umutima wanjye nifuza ko umugabo wanjye amenye cyabaye. Atari ko kandi sinifuza none ko uruko rwanjye rusenyuka. Kandi nanone sinifuza kubihamba ngo njye mpora numva ndi uncomfortable sinumve mwisanzuyeho wese ko mfite utuntu tumwe na tumwe nahishe. Ati wenda no muhungu ashaka kuzagera ngo akabivuga bigasohoka. Ati none mungira inama. Cyane cyambere cyiza ntago munsi sura yanjye ntago mazina yanjye muyazi ntago nta hantu mwambonye unaza kumpa inama nk'iwaho umuntu ukunze umuntu wawe umuntu wa bugufi umuntu waha inama y'ukuri idafite ikindi kintu kiri ku ruhande. Ubwo kano kanya ishyiremo no mwanya ko uyu mugore ari uwawe wa mugabo nigize umuha inama. Uyu mugore ishyira mu mwanya kuri your sister wawe ari friend ari one of someone you love umuha inama ugendeye ko ari umuntu wawe wa bugufi. Agenda abwira umugabo we ko yamucitinze kugira ngo umutima uruhuke. Abyihangana abyihambemo ahora n'ikintu cyo ku mutima gikomeye ko naniye kubivuga. Cyangwa agenda imubwiramo opportunity y'uko umugabo ashobora kumubabarira. Cyangwa se nzabimubwiramo opportunity y'uko dutandukana. Mwebwe on your experience mungira inama ati ndananiwe kandi ikintu cyarangoye nabikoze bwa rimwe ariko nabuze amahoro. Uyu mugabo wanjye mbigenze nte iki kintu nkivuge cyangwa nkihoreje. Nkuru n'umunsi niyo ngi very short ariko yarasaga ku ntego icyo yifuza n'icyo ngicyo. Niba wumva ufite inama wamugira ushobora kwishyira kuri comment aho ngaho hasi cyangwa twandikira kuri nimero aho ngaho muri description hasi ukinjira muri group. Dufite WhatsApp group ntago ari ngombwa kuguma muri ushobora kwinjira ugatanga inama ukoleftinga cyangwa ukaguma ugasangira ibyiza n'abandi barimo. It's a choice ariko wumva ushaka gusa gutanga inama ushaka joininga link ugashyiramo comment yawe ukigendera. Abenshi baduye inkuru bari muri zo group niyo atazirimo ndazifata nkazifuatingira nyerezo akazibona. Gusa prefer kuri YouTube kuko kuri YouTube n'abandi batari muri iyo group bose barabireba birahabona bakavanamo inama. Hari n'abatifuza guhamagara ngo babivuge ariko bafite the same issue n'uwo twatangiye inkuru. Niba ukunze ibyo dukora kumva bari kunyuze kumva ushaka gusapotinga Muhoza Radio Talk nta kindi like subscribe na sharing ibyo ngibyo bizaba bikoze ku mutima cyane. Murakoze turabakunda bigira amahoro y'Imana. Ciao.